K-Boy Rwanda Jesus, Challenge. Jesus. Yakwirukaniye iki? Yakwirukaniye iki? Ngo nakubwiye simbizi. Wetin be this? Wetin Ubundi be se this? reka nkubwire Miss, urabona wazabasha kubana n'abantu cyangwa ukabantu n'umuntu ugira. Yimanye ijyana. Nakubabariye kabisa. Yimanye ijyana ubwo ngubwo. Nujya uramvugisha nta kibazo na Arashaka kimwe. kumpa akazi ko mu igaraje. Indi? Jesus, Jesus. Yimanye ijyana. Inde nyine? Arayishaka ngo niye. You think say they wise? Arashaka kuguha akazi ko mu garaje? Ninde uwo ngo sinanoganye? Icyo nashakaga ni uko bakiriya ukampa imbabazi tukajya duhura sinikeke. Ninde se? Ayisha. Jesus! Jesus. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Agutumye. Jesus, Jesus. Ikariso y'ingwe. Ariko se twereka Ntabwo ari ngo mama wawe Jesus. wakekwa. Ubu igihe twagenaniye cyose amafaranga y'ikibina we yari urayamara, uzi ko baguhaye mu ba mbere. Kandi nyine ubwira mama ararwaye amazi amezi. Sinza kongera. Ayanjye ko ntayariye. Sinza kongera kumva ijambo nyuma. Kubita inzu ibipfunsi uhumura inkingi uriza icyaka. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Amazi. Yere vuba wo icazwa vuba. Ayé mi tèmi bá mi. Ariko reka mbabaza, mwaba abashumba muri karitsiye se mbimenye? Apostle, we hear of this. Muri abashumba cyangwa muri batandi boye? Se hari inka ubonye turagiye? Izo nkoni ni iziki? Nizo gukubita abantu? Ibyo dutoraguye hano hirya. Muratoraguye, mwabaye abasazi se musigaye mutoragura ibintu byose mubonye? Nkomereke. Nushaka ukomereke, kumva neza nk'ubu ngubu mwebwe niko mumbwire neza, iyo mutishyuye amafaranga y'ikibina mpamvu nta soni mufite muritwata uno munsi wa mbere ngo mwatumye ejo mutazi ntabwo bari ku cyumweru murakora ku cyumweru kuko bazi n'akazi mugira. Hanyuma iyo umuntu agiye mu kibina aba making sure ko reka kwitatwa, amaking sure ko amafaranga azajya ayabona ku cyiza n'ikibi. Nk'iyo mufashe mwese iyo mwamaze gufata, ariko ubundi iyi nkoni wabakubita ino nkoni. Oya. Jesus, Jesus. Ni iyihe mpamvu mutishyura amafaranga y'ikibina ngo abakaritasi? Niyo mpamvu Ugende. Bagize umuyobozi kugira ngo njye mbishyuze, ntabwo nzajya nishyuza rero ingegera. Blood of Jesus. Rero amafaranga y'ikibina ndayafite, niyo yatumaga twica. Njyewe amafaranga y'ikibina ndayafite. Mbacazwa. Ariko nari nje kukureba. Yampereze nyine, yampereze mba afite abije kundeba kare kose sibyo wigiraga neza. Hariho igice wanjye. Igice 1000 rata n'icy'ubukererwe nicyo. Haguruka wowe. Niko mbwira rero wowe ukuntu bigiye kugenda nonaha. Wowe wigize noneho umuntu utanakoreka hano muri ino karitsiye, uza mu kibina wakerera inyuma y'abandi, ngo iyo wasibye ngo urishyura. Iyo lisite y'uko utishyura 1000 cy'utabonetse nacyo ntacyo uramba. Mba nakerewe nagiye kureba mama ararwaye, urabizi. Nyoko se ni nyina? Nyoko se ni mama wanjye wa mugani wiwe.